Rero ndabasuhuje. Uyu munsi ngiye kukwereka ukuntu wahindura amajwi kuri video yawe, ukaba warecordinga video, ubundi warangiza ugahindura amajwi, kuba bakakajwi babikora n'abandi bantu bose uzi bavuga bahinduye amajwi. Uyu munsi ngiye kukwereka uko nawe wabigenza ugahindura amajwi kuri video warecordinze. Ikintu ukora nta kindi, banza ujye ahangaha muri Google Play Store, ugende wandikemo. Reka nze nkwereke. Jya muri Google Play Store, wandikemo gutya, wandikemo voice changer, voice changer, voice changer gutya. Njye nta connection nafunguye, ariko biroroshye. Icya mbere ni uko ubonye uko yitwa. Genda wandikemo application yitwa gutya, wanditse gutya voice changer, ubundi uhita downloading. Nimara kujya muri application zawe, ikiraba gisigaye ni iki: uraza urebe neza ko application yawe yaje ifite iri mu ibara rimeze gutya, ifite ibara rimeze gutya. Uracunga neza yuko application yaje, dore ngiyi muri telefone yawe, yuko ifite ibara rimeze gutya. Noneho numara kuyigeraho, uraza uyikandeho. Ngiyi hano, tuyikandeho nyine, tuyifungure voice changer yacu. Urakandaho gutya, turategerezaho gato. Ok, urabibona hano tugeze, aha tugeze biroroshye. Ushaka waza ugakanda hano, ukarecordinga ijwi rishyashya ugiye guhindurira kurihindura, cyangwa se washaka ukaza ugakanda hano handitse open file, open audio, n'aha ngaha handitse open video, ugakanda aho ushaka, nta kibazo. Gusa reka nkwereke, reka dukande kuri open video, kuko iyo ari nk'ijwi rya video ugiye guhindura, urikandaho rigahita rizamo hano ryabaye audio. Reka dukande hano kuri open video, tujye mu mavideo dufite nyine, tugire iyo dufata dushaka guhindura ijwi. Hano kuri open video nitumara gukanda hano kuri open video, okay, urabona hazamo nyine amavideo menshi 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 ufite muri telefone yawe. Kuvuga ngo video ushaka guhindura, uraza ukareba, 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 warangiza nyine ugahitamo video ushaka guhindurira ijwi. Urugero, reka dushyiremo iyi ngiyi, reka dushyiremo iyi ngiyi, akaba ariyo dushyiramo, ubundi mwumva. Umuntu urareba iyi video araba azi guhindura ijwi. Ushaka wavuga nka ka kajwi, cyangwa se n'abandi bantu bose uzi bakunda kuvuga bahinduye amajwi. Hano biri kwiloadinga. Gusa nyine nkwibutsa gukanda subscribe, ukanamfollowinga, ubundi tugakomeza kubana n'utundi tuntu tw'ubwenge. Kugira ngo murabibona, video yahise igeramo, irimo no kwikinga. Kanongere volume ho gatoya mwumve. Akaba yavuga gake. Ikintu ukora nta kindi, uraza hano muri CapCut yawe, hano kuri CapCut, nurangiza ubona nugera kuri CapCut, urahita uza hano handitse "hindura ijwi" hano. Ok, mwabibonye. Noneho ahangaha ikintu ngiye kukwereka ni ukuntu, murabibona, ni ibintu byiza cyane, murabibona yuko ari ibintu byiza cyane. Hano ijwi urisanga riri hano muri normal, muri normal. Ahangaha niho ijwi riba risanzwe riri, original sound. Dore murabibona, ndabimagaritse kugira ngo murabibona neza yuko hano harimo amajwi menshi, byanditseho, uzi gusoma wabibonye. Aha ni muri normal nyine, original video, ijwi rya video isanzwe ifite. Hano ni baby girl, kuvuga nk'umwana w'umukobwa. Aha murabibona, kuvuga nk'umwana. Hano murabibona ni ukuvuga nk'umugore, hano ni ukuvuga nk'umuhungu, hano nk'umugabo, hano nk'umusaza, na hano kuri Nevius, na hano kuri Giant, n'aha ngaha byose ngira ngo murabibona yuko aya yose ni amajwi. Aya yose dore urazamura, ukazamura, ukazamura, hariho amajwi menshi cyane ay'ubwoko bwose bwose, ay'inyamaswa, ayo mu ijuru, ayo kwa Satani, n'ay'imizimu, n'amajwi yisubiramo, n'ayo mu rusengero. Mbega urabibona nawe nk'uko ubibona, ni amajwi menshi cyane. Gusa urugero nyine, reka ngire ijwi nkandaho wumve, ubundi wumve ukuntu ijwi rihinduka. Reka dukande nka hano kuri baby girl, reka dukande. Ukanda ahangaha kuri iri ngiri, kuri rino jwi, wumve uko rivuga. Ok, ngira ngo wumvishe ukuntu hano kuri baby girl havuga. Noneho reka dukande twumve na hano kuri baby, kuvuga nk'umwana, twumve naho ukuntu havuga. Ahangaha reka dukandeho naho twumve. Ngira ngo gusa murabyumva, birakora. Ibi bintu rwose uzi ugerageje kubikora, ubigerageje, byakuzamurira channel yawe cyangwa se account yawe. Reka dukande hano kuri baby twumve. Ikintu ukora nta kindi, uraza muri CapCut yawe, muri CapCut nurangiza. Ngira ngo muri kubyumva uko bivuga, mwongere mwumveho gato. Nugera kuri CapCut urahita uza hano handitse Ok, murabyumva n'andi majwi menshi, urugero nk'aha kuri woman. Dore ahangaha, reka nze nshyireho mwumve naho ukuntu havuga. Aya yose ni amajwi menshi menshi cyane kandi wakoresha kuri video zawe, ukabasha kwinjiza abantu benshi cyane. Reka dukande kuri woman. Hano harimo ijambo ry'umukara, ukande. Murabyumva ko harimo kuvuga. Ukimara gukanda wahita haza amavideo yawe yose menshi cyane. Reka twongere hano kuri boy, aha hano kuri boy twumve naho uko havuga. Ugikora uraza uhita ukanda hano. Kugira ngo murabyumva yuko ubundi uzayikora. Kuri boy nyine ijwi riba ryiyongereye, hajemo bass. Reka turebe n'aha ngaha kuri men. Mwabyumvishe. Reka turebe hano ku rusaza, ku musaza, reka twumve. Urumva ko ku musaza ho ni ijwi rinini cyane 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 cyane. Dore aya yose ni amajwi. Dore aha kuvuga nk'uruyuki, amajwi y'inyamaswa, ay'abantu, ay'intama, intare, murabibona n'ayisubiramo, n'ay'amarobo, n'ay'ama alien, ni amajwi menshi menshi cyane. Reka twumve hano ku ruyuki ahangaha. Mwabyumvishe, amajwi ni menshi cyane, amajwi ni menshi cyane. Gusa ikindi kintu ngomba kukubwira, iyo umaze nyine gushyira mu ijwi wumva ushaka, uri burekere uri urakoresha ijwi wumva wishimiye. Amajwi iyo twayabonye ni menshi cyane, ni menshi y'ubwoko bwose. Uraza ugahita ukanda hano kuri save, ubundi video yawe ukayikuramo, igahita ijya muri telefone, mu mavideo ufite muri telefone yawe, ikisevinga. Kugira ngo umuntu urebye iyi video abonye akantu k'ubwenge, ukuntu wahindura amajwi, ni akantu keza cyane. Nawe ndagushimiye ko twabanye, kandi wibuke no gukora subscribe, unamfollowinge. Duhure mu kavideo k'ubutaha, ndacyabazanira utuntu tw'ubwenge twinshi cyane cyane.